tubyakiriye neza turishimye cyane nk'abakinnyi tubonye yuko igihe tumaze twitegura tutataye igihe kugira ngo tubonye umusaruro ukomeye kuko ni Paralympique ya gatatu tugiye kujyamo yari ikomeye navuga ngo Kenya bwari yari inshuro ya kane dukinnye kuva twagera hano navuga ngo dukina bwa mbere n'iyi match ya nyuma ntago byasaga nayo yaragiye iminsi maze hano yatwigaga yarize abataka bakomeye abaserivi bikomeye nukuvuga ngo ntabwo match yatworeye kuko ubonye nk'iseti ya nyuma amanota bari bamaze kugira haburaga gato ngo batujyane mu iseti ya kane iyi ntsinzi ntabwo nyitura umuntu umwe iyi ntsinzi bwa mbere ndayitura perezida wa repubulika cyane cyane abanyarwanda nanone by'umwihariko nkanayitura NPC Rwanda